Nongeye kugusuhuza nshuti ya Bicu TV kandi ngushimira ku mwanya wawe ufata ukabana natwe ukabasha gukurikira inkuru zose tuba twakugejejeho. Muri iki gihe rero hakunze kuboneka inkuru z'abantu bafite ibibazo bikomeye kandi bitandukanye ndetse bakeneye ubufasha bwawe wowe uri kureba iyi nkuru. Inkunga rero iyo ari yo yose ikaba ifasha, yaba amafaranga, yaba ibikoresho, yaba amasengesho ndetse n'amagambo ahumuriza, byose birafasha kandi bigashimisha nyiri kubihabwa. Kuri ubu rero hari umukobwa witwa Hoziane ufite uburwayi bukomeye cyane yatewe n'impanuka kandi akaba akeneye inkunga yawe kugira ngo ajye kwivuriza mu gihugu cy'Ubuhinde, dore ko mu Rwanda ho byamaze kwanga burundu. Witonze Hoziane ni umukobwa ukiri muto, akaba afite uburwayi bukomeye cyane yatewe n'impanuka yakoze mu myaka 5 ishize. Kuva icyo gihe kugeza ubu ntabasha kugenda, dore ko agendera mu kagare. Icyakora ngo hari icyizere ko aramutse agiye kwivuriza mu Buhinde yabasha gukira akongera akagenda nk'uko byahoze mbere. Witonze Hoziane rero atuye mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Ngoma, ni imfubyi ku babyeyi bombi ndetse benshi bo mu muryango we bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ku itariki ya 24 Nyakanga umwaka w'2013, hari nyuma y'igihe gito arangije amashuri yisumbuye, nibwo Hoziane yakoze impanuka ya moto kuko yari ahetse mudasobwa cyangwa se laptop mu gikapu, yarayigwiriye ahita avunika umugongo. Akigwa yahise ajya muri koma, aza kugarura ubwenge nyuma y'amasaha make aribwo yisangaga kwa muganga yavunitse umugongo, ndetse hari n'ibice bye by'umubiri bitakoraga neza birimo igice cyo hasi cyose. Iyo mpanuka rero yamusigiye uburwayi ukomeye cyane, dore ko yavunitse umugongo akaba atabasha kugenda. Hoziane rero ubu ngubu akaba yaratangarije Inyarwanda ko yivurije mu bitaro binyuranye bya hano mu Rwanda, nyamara ntibyagira icyo bitanga. Abo mu muryango w'uyu mukobwa batangaje ko mu myaka 5 bamaze bamuvuza, bamaze gukoresha amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 5. Kubw'umugisha w'Imana rero, Hoziane ngo yaje kubona umuganga wo mu gihugu cy'Ubuhinde wamubwiye ko hari icyo yakora akabasha kugenda, kugira ngo rero ngo ajye kwivuriza muri icyo gihugu cy'Ubuhinde, byibuze akeneye amafaranga y'ibanze angana n'ibihumbi 10 by'amadolari ya Amerika. Ni ukuvuga miliyoni 8 n'ibihumbi 700 by'amafaranga y'u Rwanda, harimo itike y'urugendo, kwivuza ndetse no kubaho muri iyo minsi azamara muri icyo gihugu. Umuryango we rero ukaba uvuga ko aya mafaranga batayabona bo ubwabo kuko ngo ari menshi, akaba ariyo mpamvu basaba buri wese ufite umutima utabara, cyane cyane wowe uri gukurikira iyi nkuru, kugira icyo wabasha kubafasha ndetse ukanabigeza ku bandi bantu. Uyu muryango rero ngo wizeye ko Imana izakiza Hoziane, ndetse ngo ni ibintu babwiwe n'Imana ubwayo. Uyu ni Mukantagara, ni nyina wabo wa Hoziane, yagize ati: "Imana yatubwiye ko ifite inzira nyinshi izakoresha Hoziane agakira. Nyamara ni mu gihe abaganga bo mu Rwanda bo babwiye Hoziane ko yakwiyakira akagendera mu kagare ubuzima bwe bwose." Hoziane ngo yivurije mu bitaro binyuranye birimo ibitaro bya Kibungo, ibitaro bya Kaminuza bya Kigali CHUK, ibitaro byitiriwe Umwami Faisal ndetse n'ibitaro bya Kanombe. Hoziane ngo yaje kumenyana n'umuganga wo mu gihugu cy'Ubuhinde binyuze ku nshuti ye, nuko uwo muganga asaba Hoziane kumwereka ibizamini byose yagiye akoresha mu bitaro bya hano mu Rwanda. Amaze kubibona amubwira ko hari icyo yakora akabasha kugenda. Kuri ubu rero hakaba hakenewe ubufasha kugira ngo Hoziane yerekeze mu gihugu cy'Ubuhinde aho uyu muganga akorera, dore ko kiriya gihugu bizwi ko cyateye imbere mu buvuzi ku ruhando rw'isi yose. Mukantagara ni nyina wabo wa Hoziane, avuga ko uyu mwana w'umukobwa yamubereye umurwayi udasanzwe akurikije ububabare yari afite. Avuga ko yamuhaye isomo kubera ukwihangana kwinshi kwe. Hoziane kandi avuga ko mu burwayi bwe amaranye imyaka 5 yize byinshi kandi ngo yabonye gukora kw'Imana. Ubaye wumva hari icyo rero Imana igushoboje kuba wafasha Hoziane, dore uko wabikora. Icya mbere, ushobora kugerageza kwishyira mu cyimbo cye ugatekereza uburyo ababaye, hanyuma ukamusabira Imana ngo ikomeze imukomeze kandi izabashe no kumukiza nk'uko abyizera. Ibyo rero ntibihagije kuko uyu mukobwa akeneye na bya bihumbi 10 by'idolari byo kujya kwivuza. Ushaka kumutera inkunga rero y'amafaranga wabinyuza kuri Mobile Money ye, ni 0788497046, yanditseho Uwitonze Hoziane, cyangwa se ukanyuza kuri nimero ye ya konte 0139021201284, ibarizwa muri Koje Bank. Wowe rero wakurikiye inkuru yose kuri YouTube channel ya Bicu TV, uyu munsi ntabwo ndi bukubwire ngo kandi subscribe, ahubwo noneho ndagusaba ninginga ngo ufate iyi video uyisharinge mu magurupe menshi, yaba ya WhatsApp, aya Facebook ndetse n'ahandi hose hashoboka,
kugira ngo rwose ugire uruhare mu kuvurwa k'uyu mwana w'umukobwa. Ndagushimiye rero cyane, kandi Imana iguhe umugisha, ikomeze kurushaho kukurinda.